Ishuri rikuru rya byumba IPB ikomeje kwitota kujya imbere. IPB yongeye kwandika amateka mu ruhando rw'amashuri makuru. Ku nshuro ya gatatu ku itariki ya 8 Kanama uyu mwaka IPB izongera impamyabumenyi abayirangijemo 268. Nimuze twifatanye tubyine iyo ntsinzi. Mwese nimuze dusangire ibyishimo n'izo ntiti zizatambirizwa amakamba n'amakanzu mu birori bizabera ku cyicaro cya IPB. Igicumbi kuva isambiri za mu gitondo. Aka ni akanya ko kurambagiza abakozi beza bacengeye ubumenyi kuba bakeneye. IPB ni inganzo y'uburezi, ubumenyi, ubuhanga. Ni isoko ivubura ibisubizo. IPB nk'indashyikirwa. Dukataje butore.